Abakorinto ba kabiri ni igice cyaho cya 6 n'umurongo wa 18. Haravuga ngo: kandi nzababera so, namwe muzambera abahungu n'abakobwa, niko Uwiteka ushobora byose avuga. Amen. Iri jambo riratubwiye ngo niko Uwiteka ushobora byose avuga. Aravuga iki? Aravuga ngo azatubera data. Bivuga ngo mu Mana nta mfubyi ibamo. Mu by'Imana turi abahungu ndetse turi n'abakobwa b'Imana isumba byose, b'Imana ishobora byose, b'Imana izi byose. Aka rero ni akanya nkubwira ngo humura ahuri, kuko ufite so ushoboye byose uguhumuriza, kandi niwe ubwe akwita avuga ngo uri umwana we, uri umuhungu we, uri umukobwa we. Bivuga ngo ni umubyeyi utibagirwa inshingano ze, ni umubyeyi uzi icyo abana be bakeneye n'igihe bagikenereye. Rero uhumure, wumve ko utasizwe inyuma n'amateka, wumve ko utasizwe inyuma n'ibindi ibyo ari byo byose. Hari igihe usanga umuntu yigundira cyangwa kumva yatawe n'abantu, yatawe n'iki, ariko ndashaka kuguhumuriza muri aka kanya nkubwira ngo aho uri ntabwo uri imfubyi. Iyi Imana ubwayo, ijambo ryatubwiye ngo ishobora byose. Iyo usomye cyane rirakubwira ngo izi byose. Ibyo utekereza yo ibimenya utaranatangira kubitekereza, ariko ubwayo ikakwibwirira ngo ni ngeso, wowe uri umuhungu wanjye, nawe uri umukobwa wanjye. Ariyo Mana ikomeye tujya tuvuga, Imana yabanye na Abrahamu, igendana na Isaka, ndetse ihindurira izina Yakobo aho yamwise Israheli. Niyo ubwayo yivugira ngo irakuzi, ikuzi no mu mazina. Hari ahantu Bibiliya ijya imbwira, Yesu yabwiye abantu arababwira ngo mwebwe ko muri babi ariko mukabasha guha abana banyu ibyiza, niki kizatuma data wa twese uri mu ijuru abura kubaha ibyiza? Nanjye aka kanya ndakubwira ngo nkuko Yesu yabwiye abigishwa babwira ngo nimuzajya musenga muzajya muvuga ngo data wa twese uri mu ijuru. Data, wumve ko Imana ari so, wumve ko Imana itari kure, wumve ko Imana iri mu buzima bwawe, wumve ko Imana izi inzira unyuramo zose, kandi ikihagurukije igitumye iza mu bugingo bwawe ni ukugira ngo ibyo utangire ubizature. Wature ko Imana ari so, wumve ko Imana ari umubyeyi, wumve ko ibyo waba unyuramo byose ntaho Imana itagukura. Reka wakire muri aka kanya kubw'ijambo wumvise, kandi uryakirane imbaraga, uryakirane kuryizera, kuko n'Imana itibagirwa inshingano. Shalom, shalom. Imana iguhe umugisha.